Ikindi kwibaza mu kabyara u Rwanda mana. U Rwanda nicyo gihugu cyazanye umutinganye mwisi. Yego. U Rwanda ni rwacuze misile. Sasa. U Rwanda ni rwo rwamo za Boko Haram zitagira imbabazi. U Rwanda ni rwo rwabye muhungu witwa Bin Laden. Ushobora guhita wibaza ati wacumuye iki Rwanda. Ari kiganiro ugeze gukora kuri Abanyarwanda Mission ni program ufite kuri Abanyarwanda Family TV. Kiba ngo why Rwanda? Kangure bike. Imana je kumuna ngo iki gihugu ntabwo ari bugisanzwe. Amen. Iki gihugu kirimo intebe y'Imana. Hari isomo natanze ubushize rivuga ngo u Rwanda bivuze inzu y'Imana, inzu y'Uwiteka. Njyewe maze iminsi ngira ikibazo. Ama message abantu spreadinga kuri YouTube atandukanye no kuzindi mbuga nkoranyambaga. Cyane ndavuga ku gihugu nyine aho ngaho waruvuze. Yego. Kucyari message akenshi zigenda zerekana ko mu Rwanda bicitse nta mahoro, ejo hari intambara, amaraso agiye kongera kumeneka. Nta bintu byiza Imana nabwo yavuze ko iki gihugu byasingizwa. Tukabyizereramo kuruta kubika message mbi ku gihugu. Maze iminsi byibaza cyane. Ndemera ko Imana ivuga. Nkuko nayo nabyemeye. Twabyemereje kwese rega. Imvugo y'Imana ni ihame rwose. Ndemera ko Imana ishobora gutumaho bikeme ikavuga ati bikeme. Uriya mwaka hari igitero Satani agiye kukugabaho. Yego. Cy'abantu batatu bazaba bitwaje ibyuma ngo bakwice. Kuko ibiruzi imbere bitaraba nge simbiruzi ariko Imana inkunda nongera ngo inkunda kuko itankunda ntiyantuma iyo message ishwe igushaka wiki iyi Imana imaze kumbwira ko hari abantu bazaza bitwaje iby'umuri ya mwaka baje kunyica. I have to kneel down and pray. Yes. Mburizemo icyo gitero cy'abo bantu none ndibaza kugira ngo nsubirize rimwe. Kuki iyo bavuga ubuhanuzi bubi ku gihugu nibizaba ku gihugu bibi ubona nta shyaka babivugana n'umubabaro. Kamwe bike gusa yewe ese cyambere baba bifuza ko bisohora. Kabiri nyuma yo guhanura iby'Imana batumye bakora iki nk'abana b'u Rwanda bakunda igihugu. Reka tubashimire inshuti mukomeje kugenda mutwereka ko mudukurikiye mu biganiro byacu bitandukanye kuri Nyigisha TV ndetse no kuri Rabagirana Family TV. Rabagirana Pastor. Amen. Twese. Ngo mucyo witeka arakaririmbo kanyu nkunda nakindirimbo ndeke kuyipfobya. Bivuga ngo umucyo wararashe ubwiza bwe bwaraturasiye izuba ryo gukiranuka ryarashe Rabagirana. Amarura nimba rero ejo nabonye no gucuranga gitari. Nari umucuranzi nahinjira mu nshingano nari umucuranzi cyane wa bazi buriya nanyaga nkubitaho umuziki kabisa abantu nkabona bari kugendera gutya. Ongera rero sesimano yake buriya mu minsi iri imbere rero muri gahunda dufite ndashaka gushyiraho band music y'ibiremwa bishya yabera abantu badafite. Ubona ko umuziki ugira impact kuri society. Umuziki ni ururimi kandi watuma rukagutumikira. Ako umuziki ni ubuzima. Muri kumwe na BKM muziko tutebwiye abantu. Ese bana kubibwira kuso kwibwira abantu bo. No kuno kwibwira. Muri kumwe na BKM ndetse na Pastor Christophe. Ya umuyobozi w'ikinyamakuru cyitwa Rabagirana Family TV. Cyane ikinyamakuru. Ni ministry. No urubuga. Ni urubuga. Aryo n'ikinyamakuru biratandukanye. Ni urubuga rwa Rabagirana Family TV. Ariko Pastor intego yo gushinga urubuga nka ruriya kuri wowe focus yawe uvaga ari iki? Asare yewe ubundi mbere ko ninje no muhamagaro kurya Imana ijambo rivuga ngo nakumenye kera utarabona urusoro mu nda ya nyoko Yeremiya ngo nakumenye utarabona mu nda ya nyoko sibyo nkweza kugira ngo uzahanura amahanga. Uriya Imana yari tuzi kera imeze kubutumye kera ngo aho yamenye kera batonije irangije urugero rwo kubahamagara kubahamagara no kubahamagaza gospel ubutumwa bwiza maze kubahamagara ndabatsindishiriza
maze kubatsindishiriza aho biza. ariko buretse urancokoje cyane. Imana abo yamenye kera wani yagize uti yarabahamagaye. imaze kubahamagara ni ukuhamagaza the gospel. harya yabaje kubahamagara yabatoranije. Imana abo yamenye kera yarabatoranije. Irangije kubatoranya irabahamagara. Imaze kubahamagara irabatsindishiriza. Imaze kubatsindishiriza ibaho ubwiza. Glorification. My God. Glorification rero nukurabagirana sasa. Ariko urumva ibyo bintu bine. Zira etape rero yagakwiye kuranga umuntu uvuga ko yahamagawe n'Imana. Kamubwira izabe topic. Kuko niki izaba topic. Washe muri confusion abantu. Yego. Rura n'urugendo buri umuntu utari muri iyo nzira. Ndashaka kuzasobanukirwa niba Imana ishobora guhamagara umuntu ntimutoranye n'inamutsindishiriza. Hayiweze kandi ntibishoboka. Yego. Ntinamwinjiza mu bwiza. Yego. Ubwo bwiza n'ubuhe? Yego. Ariko glorification rero kurabagirana. Yego. Wena nimbivuze rero jewe mbinyuko ko ari ibyagege mbizi. Yego. Nyine uhita wibaza aho izo etape kutazicamo kw'abantu b'Imana batandukanye. Sibyo bituma hari amakosa yakorerwa mu uyu murimo. Amakosa yo buriya murimo wone se yakorwa ko baba ngo hakosa ukora. Ariko hari ibintu biba biri grave. Biri grave ko biri pirate. Ego bari bikiye mu nane kitabo kindi kigo ngo Imana y'Imana iki gihe. Yego. Hari ibintu bipirata icyukuri. Yego. Kuko wone se no mu itoro rya kera, itoro rya mbere habagamo ibibazo. Ariko umukora akabikemura. Ibibazo bikaza bigakemurwa n'Umwuka Wera, bigakemurwa n'intumwa mu buryo nyine buri familiar y'abana b'Imana. Bwitoro nyine bigakemuka ko Umwuka abikemuye rimwe Paulo akanga ngo twebwe n'Umwuka Wera rero ubu duhamije gutya. Sibyo? Ariko akakajagara ubona rimwe na rimwe kitirirwa ngo ni Imana. Bira ni Imana iki gihe yabyubatse. Ega mwenge barayagimurwa n'ibintu rero mukistressa. Kandi mu byukuri hari ibintu Satani yubatse rimwe biri conform. Imana y'ukuri ni Imana y'iki gihe. Ni Imana y'iki gihe. Pastor, hari ikintu maze iminsi ntekereza ndava ngo reka nzaguhamagare tuganire kuko kucya abantu batamenya gutandukanya ibitekerezo bahawe n'amarangamutima yabo n'ibitekerezo bahawe n'Imana. Hari ukuntu ushobora kugenda nkumva ndifuza ko hari ibintu bihinduka kuri community byiza. Njyewe nawe muhamagara njyewe nka bikemo oya ikosa mbibonamo rikomeye ni ukuntu nza kuvuga ko ari Imana bindi. Uri kuvuga ko sinzi niba uri kumva analyse yanjye. Nakumvise. Ndashaka ko pasiteri ndamwifuriza ko yagura imodoka ukahita ubigira. Christophe yagura imodoka ya V8 ndetse mu cyifuzo cyanjye bitarengeje uriya mwaka byanshimisha. None ukahita nza kuri Christophe ati Imana igiye kubw'imodoka uriya mwaka. Eka musubize icyo kibazo rwose kandi ni byiza. Abantu kucyo abantu bitiranya amarangamutima. Yego. Nijwi ry'Imana cyangwa ibikorera Imana. Yego. Ikindi uza kumfasha inzozi donc nabonye tubisimbuka iyo tudasubije cyane. Yego. Nuko bifitanye isano n'icyo cya kabiri. Inzozi umuntu yarose zingana n'iki Imana yamutumye. Hari umuntu nigeze kwigisha nari mfite seminari ndi kwigishamo abantu habonekamo umugabo umwe araza ndamwigisha nawe sibyo arigisha ndamwigisha izo seminari zirangiye ajoinenga na ministeri yacu sibyo noneho yizi yabaye mu hafi imyaka 4 ariko nimuse yuko iyo namwigi yarafite ahantu yandikaga mu makaye n'amagenda naje kujya gutya ndeba mu makaye aho yanditse isomo namuhaye saa 5 z'amanywa urugero ugasanga ari kuvuga ngo banzo nturangare sibyo tukige kabiri sibyo isomo yize saa 3 saa 5 z'amanywa nkasanga yanditseho ngo Imana yarambwiye ngo imbwira saa 8 z'ijoro. Umuntu yize saa 3 z'amanywa za mu gitondo isomo
noneho nkasanga yanditse amasomo namwigishije ngo saa 8:15 ngo Imana yankanguye nyuma ya masomo. Uzi icyo yashakaga? Nyuma yajyaga imbere y'abantu cyangwa se ku ahantu runaka, ku platform runaka, akigisha ngo saa 8:15 ngo zijoro Imana yarankanguye mbwira ibi. Ubwo ni gusubiza cya kibazo cyawe kuki ibitekerezo by'abantu bumva kuki bakuze kwa ngo Imana bivuze. Burya nuko mu mitekerereze yacu niko biteka no muri rusange ikintu kivuzwe ngo ni Imana yavuze akenshi gifite imbaraga zituma abantu batajya batekereza, kita gikubita hasi ibitekerezo by'umuntu n'amariyagisiyo ntabeho, ahubwo bakahita bafollowinga, bagahita bakurikira kuko Imana yatinyitse. Imana ifite imbaraga yo kubahwa. Imana ivugo yayo ni ntivuguruzwa. Yego, ntivuguruzwa. buri gihe iyo uje uvuga ko ari yigutu, iyo uvuze igitekerezo cyawe, yego nkawe, yego, bakurije gitinga, urakoze. ariko iyo uvuze ngo ni Imana yavuze, kuko ushobora no kubivuga wowe utari considere iryo jambo ni ukuri autorité divine, yego, kugira ngo kandi urumva nyine birangira unakomeye kuko uburyo uvugana n'Imana. Hoya ni nko guhinguka mu gihugu runaka kuvuga ngo mwebwe abantu muri hano abanyarwanda perezida bantumyeho wumve tubigereranisha iby'isi tureba. Yes, yego perezida arantumye ngo mbabwire ngo, kandi ukimara ku expressing ijambo ngo perezida arantumye ngo, n'umuntu wese wari uri mu bye twumve message ya his excellence, ubutumwa bw'umukuru w'igihugu. Yego, ko inyuma hejuru y'umukuru nta wundi uhari. yego, ubwo rero ni ubutumwa bugomba kubaho. yego, abantu rero burya impamvu umuntu akunze kwintroducinga kongere kubikema ibintu bure ibitabo nanditse bitatu bisa nk'ibiri hanze, hari n'ibindi bikiri muri mashini byinshi. Ni ukuri nta gitabo na kimwe nanditse Imana itamaze iminsi impamakuru, sibyo itanabimbwiye. Ariko iyo ndi gusobanura ibintu bifatika ngomba kuzana research ngahuza ibintu. Sinjye ngo ni Imana yabimpaye, shobora kubivuga mvuga ngo Imana sibyo niyo yatuyoboye, ariko kurata cyane Imana yavuze, sibyo ibyo ngibyo hari umuntu abigabanya kubera impamvu. Akenshi barantu bavuga ngo Imana yambwiye, akenshi ni abantu bakunze ko bashaka kuba hejuru, kuko umuntu uvuga ngo Imana yamvuganye nko bati ntacyo nta mwe nawe muturage. Imana ni nziza, ni uti yo kwifashisha ngo ibyo uvuga byumvikanira kuko iteye ubwoba, iratinyitse, abantu bagutinye kandi urumva icyo cyubahiro bashaka, kuko iyo yitwaje birakunda ko message yawe yihuta kuruta kuvuga ibintu nkaho ari wowe uri kuvuga. Ikindi kandi rero kwihuta kwa message kwabo bimaze iki? Kwihuta kwa message kuko nyine ari Imana bita nyine bifata bya bitekerezo by'abantu. Ese ufashe ibitekerezo by'abantu bigenda biti bituma baguha n'ibyo n'ubutunzi bwabo. Burya kenshi abantu nimba bakubashye, sibyo iyo bakubashye kuko Imana yakuvugishije birangira byanze bikunze wigaruriye. Iyo wigaruriye ibitekerezo by'umuntu n'ibyo atunze wayifashe. Yego, burya gicori babirangiye kugira ngo abantu bajye guta abantu bakira ibyo batahabwa n'amashuri, batahabwa n'iki kuvuga ngo Imana uzarebe uruvuga ngo Imana yamubwiye, ureko uzarebe umuvuga Imana yambwiye. Nta abenshi ntibajya babivuga batuje ati Imana yasanze gutya mu rukundo, akenshi babivugana ubukana kugira ngo iyo mvugo niyo passable nabyitiki uko ngukwaje bizana nawe ma emotion bite bikubita hasi ibitekerezo bya bira gute hama nuvuga ngo ni Imana. Rero abantu bakuyoboke kandi bakuyobotse uhita wigihurukya, sibyo tugira ijambo kandi unafite ijambo. Rero urumva abivuga umunsi nk'iya bivugiye kuri media gutya, nyuma ukamuhamagara akwitaba mu VIP bite byawe, ese urakinisha Imana, agatangira rero support, sibyo nta kuvuga n'umuntu w'Imana feke n'icyo muzira kuki mutinyuka Imana. Nyuma rero bikarangira mugeze gute, bikarangira bamugani. Ejo bundi hari ikiganiro watanze nagushimye bikemo, buriya ni contribution ikomeye cyane iyo guhumura abantu. Buriya ntukishinge baraba badashaka kubyumva, niko uri gukora ku ntuza, uri kubwira abantu ati ko baryo twanyu ko bangize ubuzima bwa n'imibiri yanyu, uretse n'Imana nta bwenge mugira. Iyo bati ubwo kuko ajya hari akabanga Imana yamubwiye
nyuma rero ugasanga ngo bakumye amashyi iyo umuhamagaye witonze rero kuko abantu bafite ibibazo nibwo ahita gufata rero ati ariko mujye mujyana discipline ku Mana urumva mujye mugira discipline ku Mana hanyuma rero iyo akubwiye ngo ca bugufi ku Mana rero aguha n'indi mirongo nta muntu uvuga n'umuntu w'Imana gutyo nta kintu mujye mumenye ko umuntu yitwara kuri bamenye ariko bura nzabasobanurira bikemu ukunda kunana nizi umuntu bavuga gitwa bamenya yari Samuel Bya bitekerezo ni bitekerezo ntuza yavuze Sawuli uri kumva agwate ubusanzwe ntawe ujya kwamenya nta cyajyana buretse gatoya yabivuze nka Sawuli ariko nzereka abantu muri Samuel ajya gupfa yahamagaye abantu bose sibyo ariwe bamenye aravuga ngo ntanze Imana nk'umugabo namwe uko munzi umuntu nigeze ndiri nkajye umuntu nigeze naka ikintu icyo ari cyo cyose ndahangaha mbere yuko mfa nanshinje abantu bose bati yewe turaguhamirije nta kintu na kimwe wigeze utwara ariko yaragihawe inde Samuel ikihe niho nshaka kubaza nyine kuvuga wari kuvuga ngo ari gutanga ubuhamya nimba hari umuntu ugiyewe nigeze naka ikintu ki yego kuko hari umuntu yaguha ikintu utakimwatse yes hari n'ukuntu yakiguha hari ibintu biza n'ubundi mu buryo busanzwe hari umuco w'abantu wo gushima urugero uri kumva hari ukubaka ikintu wakunze ibyo ni ibintu bisanzwe wamuga n'umurima mwiza ushatse umurima mwiza ntiwabura kujya gute ntiwabura kubushyira imbuto nziza cyane rwose uko zizera cyane rwose uri kumva ariko ndi kuvuga abantu bitwaza muntu ugiye witwaza ngo ntawe ujya kwamenya nta kintu ajyanye ugafata ijambo Sawuli yitwaje nje nzakuzanira Samuel sibyo muri report yatanze bati nimubanze muze hano banza hari umwuka wera yarebaga agasanga bizitwazwa bizangiza abantu nko muri iyi minsi Samuel yatanze report aravuga ngo mwabantu mwe nimba hari umuntu agize ikintu ntwara nimba ari inka zanyu natwaye nimba hari ikintu nigeze nakumukira cyo cyose ni munshinje mbere ko nipfira ariko abo byitirira bamenya usanga ahubwo aribo bari kujya gute baforomoza abantu ku ngufu kandi izo ngufu ndi kuvuga si kukuboha ni ya Mana yambwiye kandi nakubwiye kambwire bishemo nje waho hantu niho ndi gutinda havuga ngo Imana iravuze itavuze nkanjye wanarije nta muvumo bibiri iteganyiriza abo bantu ariko nawe bishye uri kubaza koko bivuga ngo avuga mu ruvuga ngo Uwiteka yavuze atavuze sisa ibyo ngibyo ntubizi nje niho ndi reka nkoreka abantu baza mu izina ry'Imana bari bice bitatu sinshaka no gutinda ku bya 10 n'amaturo n'abayatanga n'abayabaha n'abayaka Imana yavuze turi Imana yavuze ego bikemu dore Imana yavuze mu bice bitatu sibyo yego hari Imana uraza no kumbwira ni gute namenya gutandukana ibitekerezo turutse ku Mana n'ibiturutse ku muntu yes icyambere Imana yaremye umuntu iravuga yaremye amaso irareba yaremye gutwi irumva sibyo bivuze ngo Imana y'ukuri iravuga iravuga ivugira mu ijambo ryayo ivugira no mpano zayo kuko dufite izindi dogiteri ziri mu isi nazo zivuga ngo bumva abaheburayo rimwe ngo kera Imana yavugiraga mu kanwa k'abahanuzi n'ubu ngo ivugira mu mwana wayo iryo jambo ryayo ariko bakibagirwa yuko muri uwo mwana sibyo hari umwuka wera waje mu isi sibyo atanga n'impano Bibiliya irazirikana zose zirampano uretse ko aravuga ngo zarangiye kiriya gihe ubwo nakazi kabo n'imyemerere yabo birabara ariko ingira ngo hari Imana itavuga ubwo se Imana yaduhaye ijambo rituyobora sibyo irangira ngo n'umwuka wera hari ngo abayobore kandi umwuka wera aravuga biya nabango birango umwuka arababara agira amarangamutima ngo ntimugate umwuka wera agahinda umwuka wera aravuga mu byukuri igeze kuvuga ngo ni mu ndobanure inde Sawuli na Barinaba kugira ngo bankore umurimo so Imana y'ukuri iravuga sibyo iravuga cyane rwose kandi umuntu wese avuganye n'Imana yivuze arayumva abayumva yumva ijwi ryayo erega buriya waramugajije ngo ubwo niki buriya dufite ikibazo gikomeye cyane kitazanarangira vuba ngaha abantu benshi cyane bo harimo n'abana bameze nka Samuel wenda se Imana yavuga ntiwumva ukabagira urujijo ariko abantu benshi cyane ntabwo baravuga kabiri abantu benshi cyane yuko Imana itubavugishije nta no bahure nayo bike dufite abantu bakomoka mu miryango y'ingiyi yacu ya gakondo
kandi mu muryango wacu gakondo hari ikintu cyitwa spirit ya divination. Spirit ya divination ni umwuka wa gipfumu sibyo wo kuvuga uba rwose n'umuntu badasenga, ugahora n'umuntu rwose yewe ntagusabe ngo mutere n'inzuzi n'iki kandi ugasanga yasenze itabi n'umujya wati mwana wanjye ejo ingi bizakubaho gace bikakubaho. Hari abantu dufite bakomoka muri zo famille uri kumva baje inahangaha baje mu nsengero iriya myuka igakora sibyo ikabakurikirana ikagikora kandi umva batanavuze ubwa kabiri wenda sibyo ngibyo tubyihora nicyo nanareze neza iyo mivugire y'Imana. Imana y'ukuri iravuga sibyo na Satani aravuga akavuga yise Imana yigize nka Yesu. Ubundi Satani mubi namusobanuriye mu gitabo nanditse kinini akonoze kina hafi yego Imana y'ukuri kivuga Imana y'ukuri. Imana y'ukuri ni Imana y'iki. Paulo yavuze mu Batesalonike abakorento ba kabiri kane haba ngo Imana y'iki gihe yahumye ubwonko bw'abantu n'imitekerereze y'abantu kujya mu muco wa Kristo utagiye gute utabarasira yahumye imitima y'abantu. Arangira avuga mu Batesalonike ngo yicaye mu rusengero yita Imana ngo arwanya ubundi bugirwamana bwose. Ahandi mu bakorento ba kabiri 11 guhera mu 3 kugeza ku wa 5 gutyo Paulo bati Satani yigize nka Yesu sibyo yitwa Yesu wundi yego ngo atanga n'umwuka usa nk'umwuka wera ko umwuka wundi yego ngo afite n'ubundi butumwa yego. Igice cya kabiri cy'abavugishwa abarundi bitangwa n'abavugishwa bavugishwa n'Imana y'iki gihe kamuri wa mugabo abo twahanganye nabo je nkubwira muri ministeri dufite tumaze imyaka 10 duhangana nabo mu buhanuzi bushaka kurimbura ingo yego kurimbura abantu ku giti cyabo yego kurimbura ingo no kurimbura igihugu. Pastor igezaho gatoya igezaho ukimara kwanga kurimbura ingo kumara kurimbura igihugu kurimbura umuntu ku giti cye yego kurimbura familie kandi umuryango no kurimbura igihugu. Wibuka kwizo ari karagiteri ziranga Satani kwica no kwiba umujura nta kintu kimuza nawe no kwiba kwica no kurimbura. Ukivuga aho ndibaza ikibazo gikomeye wenda aricyo tugiye gusorezaho n'ikiganiro cyacu. Ahariya twari tuhavuye nshima ko umuntu yaza ku expressing ikintu ku giti cye akavuga ngo ndifuza ko igihugu kimera gutya ariko ntacomeke mu Imana niba atari yo yamutumye uhita ukomeza igice cya 3 kugira ngo misoreze rimwe ukomeze ingingo yego mvuza abantu bavugishwa n'Imana y'ukuri yego hari abavugishwa n'Imana y'iki gihe hari n'abivugisha hari n'abavugishwa n'ibitekerezo byabo kugira ngo bigire imbaraga abo niho ndi gutinda akabatereka mu Imana akabyimaniza ya bafite ikibazo akabyimaniza akabigira iby'Imana bafite ikibazo gikomeye ariko ntago nyihimbeda mu Rwanda Imana izima yego bakabigira iby'Imana kandi ari ibyabo bagakoresha imanisizm imanisizm yitwa imanisizm yego bakabigira iby'Imana kugira ngo bagire autorité ku bantu ibitekerezo byabo bigende bigire kubera ya Mana abantu bose bayizi shobora byose isumba byose nuzo yivuga. Abantu bibuke yuko Yesaya yanavuze rego Yesaya 4 ngo abantu abagore 7 ibazo abagore 7 ni imyemerere y'amadini atandukanye ngo bazajya ku mugabo umwe witwa Imana sibyo ngo bitirirwa izina rye ariko ngo bifite ibiryo byabo ni imyemerere na doctrine zabo ngo ni imyambaro yabo gukeka kwabo ariko kugira ngo bakirurubwa rw'abantu iyo ushaka re gukirurubwa rw'abantu ntabwo ugenda nkawe uvura ngo Imana yambwiye kandi ugenda mu butware bw'ikindi kinyabubasha kikuruta icyo ushatse kuvuga yego kikuruta kandi ukiyitirira kubera inyungu zawe kubera indamu kuko hari nk'umuntu ushobora guhinguka ahantu muri quartier ashaka gukora amakosa akomeye ku gihugu akavuga ati mwegero ni president ubimbwiye uri kugisenze muri kunyumva ikintu mukahitamo mu rubuga mugahita ko mu rubuga akararika rero imbaga yego kiriya kintu wari uvuzeho rero ati hari ubuhanuzi bwica ingo bw'ibi yego bushaka kwica ingo bushaka kurimbura igihugu bunazica njyewe maze iminsi ngira ikibazo gitandukanye ama message abantu baspreadinga kuri YouTube atandukanye no kuzindi mbuga nkoranyambaga cyane ndavuga ku gihugu nyine aho ngaho wari uvuze yego ku cyari message akenshi zigenda zerekana ko mu Rwanda
bicitse nta mahoro ejo hari intambara amaraso agiye kongera kumeneka nta bintu byiza Imana nabwo yavuze ko iki gihugu byasingizwa tukabyizereramo kuruta kubika message mbi ku gihugu byemaze iminsi byibaza cyane kamubwira rero wenda se ntabwo nzi cyane buretse singuciye mu ryuvuze ndemera ko Imana ivuga nkuko nayo nabyemeye twabyemereje twese rega imvugo y'Imana ni ihame rwose ndemera ko Imana ishobora gutumaho bikeme ikavuga ati bikeme uriya mwaka hari igitero Satani agiye kukugabaho yego cy'abantu batatu bazaba bitwaje ibyuma ngo bakwice kuko ibiruzi imbere bitaraba nge simbiruzi ariko Imana inkunda nongera ngo inkunda kuko itankunda ntiyantuma iyo message ishwe gushaka wiki iyi Imana imaze kumbwira ko hari abantu bazaza bitwaje ibyuma uriya mwaka baje kunyica I have to kneel down and pray yes mburizemo icyo gitero cy'abo bantu none ndibaza kugira ngo nsubirize rimwe kuki iyo bavuga ubuhanuzi bubi ku gihugu nibizaba ku gihugu bibi ubona nta shyaka babivugana n'umubabaro ku buryo bava guhanura bahita bajya mu butayu gusenyera ariko bikeye mudesi bari kuba nk'umwana w'Imana niko bikeye ufite agahinda n'ishafu ry'umwana w'Imana ariko wagize ngo abantu kamwe bikeye gusa yewe ese cyambere baba bifuza ko bisohora kabiri nyuma yo guhanura iby'Imana batumye bakora iki nk'abana b'u Rwanda bakunda igihugu ntuzageza kuvuga Elihu yarimo aburana na ba Elifazi na ba Biludadi na ba Yobu batimwe mu abasaza ndi mutoya sibyo cyo mubwira ntago turi bakuru cyane mbari kumvuga ariko ntituri bato ku mateka y'iki gihugu maze imyaka itari mike turwana n'iramuka kandi yamubwire erega sibyo mwino misi sinze abahanuzi maze imisi numva bahanura ibyo ngibyo kuvuga abo ngabo bari out of date bari kuvuga banakererewe ubu ni ibyo by'ukuri kuvuga utungu turi ngo twingurukira dusigaye ibi byuka bya Satani byo gushaka kurwanya igihugu bike twarwanye nabyo mu mizi kuko byani ibyuka bita mu 1700 sibyo by'abapfumu bakomeye cyane bahanuriye ingoma bitwa ba Nyirabiyoro yari umugabekazi wo kwa Biyoro sibyo birazamuka mu 1980 sibyo magana bisamira hejuru muri kumva birangije magane ari muri gereza hariya mu Ruhengeri ngo abyatura ku muhanuzi umwe arabati umwana wanjye giye gupfa mfire muri gereza ya Ruhengeri ubisigarana uzabijyane hose uwo ni wabizanye sasa bizana mu idini birangije bihinduka abonekerwa izo ndago zinduka amabonekerwa zihinduka ubuhanuzi n'amahishuro ibyo bintu bikemo uretse ko Imana yamwe ati mwana wanjye dore isi ntiyigeze imenya yuko hari ikindi kintu cyitwa ikigize Imana dore ngo ni Imana y'iki gihe ni Imana y'iki gihe ishaka kurimbura igihugu ikurimbura imiryango iragenda ikicara rimwe na rimwe mu muco kuko izi ko umuco ni ikintu cyiza n'ushingiye igihugu hataboneka abantu b'Imana igakoresha uwo muco kwirimburira igihugu ikagenda ikihindura ikicara mu idini nkuko abatesalonike ba 2:4 3 na 4 bango yicara mu rusengero ikita Imana uravuze ngo kuki nimba ikibi cyaje tutasenga ngo kiveho ubu rwose ndemera ko Imana ko yahishura iki cyenda kuza ku gihugu ariko ndemera ko ari na plan nyine kumubwira ubundi kumubwira bike zo kuburizamwe uwo mugambi reka nkubwire ubundi urabona u Rwanda nk'igihugu cyabona amateka turushye utinye kuyu jenoside ikirangira yakorewe abatutsi 94 imitima y'abantu ikiri bisebe abanyarwanda bakiri ibikomere bikijojoba iyo message nibwo yese vuga ngo ibyabaye mu Rwanda nagatonyanga uri kumva nagatonyanga uhagiye kugwa imvura kokoma
ngo izanyagira n'utwari twasigaye twose mu izina rya Yesu. Kirize kwibaza ngo kabyara u Rwanda mana. U Rwanda nicyo gihugu cyazanye ubutinganyi mu isi. Yego. U Rwanda ni rwacuze misile. Sesa. U Rwanda ni rwamo za Boko Haram zitagira imbabazi. U Rwanda ni rwabye umuhungu witwa Bin Laden. Ushobora guhita wibaza ati wacumuye iki Rwanda. Ari kiganiro ugeze gukora kuri Abanyarwanda Mission ni program mfite kuri Abanyarwanda Family TV. Kiba ngo why Rwanda? Kangure bike. Imana je kumira ngo iki gihugu ntabwo ari bugisanzwe. Amen. Iki gihugu kirimo intebe y'Imana. Hari isomo natanze ubushize rivuga ngo u Rwanda bivuze inzu y'Imana, inzu y'Uwiteka. Sibyo? Ahantu Bibiliya iraba ngo kino ni igihugu cya Yuda. Twarabisobanuye niyo ngobyi ya Edeni. Ndebe kuko ejo bundi nzazana kuri platform hari abahungu muri diaspora bamaze kwerekana ibitabo turi kumwe, sibyo? Bazaza kwerekana uburyo azana ibitabo ngo imirundo y'ibitabo by'Iburayi byo muri Amerika biberekana yuko Edeni hano mu Rwanda. Ikumva babandi bakunda wenda se za facts. Cyo shaka kuvuga sasa rero. Kari iyo tuvuze u Rwanda ntago arakagutono uyu munsi. Hari u Rwanda runini rwagutse. Nkunze kwivuga iriya East ya Congo hari u Rwanda. Hari i Burundi hose rwari u Rwanda. Iriya za Nkore mu Burundi Uganda hari u Rwanda. Ziriya za Karagwe hari u Rwanda. Sasa rero n'ubu n'umuhanuza sibyo Imana tubwiye ngo Satani aciye sibyo aciye mu bahanuzi batamuzi sibyo yiyerekana nk'ari Imana nibo yagiye koresha bashaka kugira ngo barimbure kino gihugu kubera iki babizana bigakora kikaba cyarimbuka reka nza n'umurongo. Thank you. Kuki byakora kuki babivuga bikaba byanakora kandi Satani ubizanye. Cyanditswe kiravuga ngo ariko nimuvuga muti aho ni hehe? Ni Yeremiya 23 umurongo wa 38. Ariko nimuvuga muti ni ibyahanuwe n'Uwiteka. Nicyo gituma Uwiteka avuga ati kuko muvuze iri jambo muti ni ibyahanuwe n'Uwiteka entre parenthèses ngo kandi narabatumyeho ntimuzavuga yuko ari ibyahanuwe n'Uwiteka. Bega close. Imwe close. Kasubira ko mukinishije kubinyitirira. Ariko nimuvuga muti yego ni ibyahanuwe n'Uwiteka. Sibyo? Kandi narabatumyeho ntimuzavuge yuko ari ibyahanuwe n'Uwiteka. Nuko dore nzabibagirwa rwose kandi nzabaca nce n'umurwa nari narabahanye nabasogukuruza ngo mumve imbere kandi nzabazana kumwara kwiteka ryose no gukorwa n'isoni rihoraho ndetse kutazibagirana. Ibivuze iki? Iyo umuntu azanye message mu izina ry'Uwiteka kandi atari Uwiteka ijambo mujyane seed ni imbuto. Iyo yakiriye uba wakiriye sibyo nyiraryo. Imana iravuze ngo kugira ngo mube safe please reject the wrong message itari yanjye. Imbuto yiteganze kuzirambira. Reka mbwira abantu gatoya. Ijambo rya Satani ni imbuto. Iyo ribimbwe abantu bakaryakira abadayimoni baza muri implementation bakashye mu bikorwa. Yego. Kuko baryakiriye. Yego. Burya na Adamu ikintu yazize bajye bimenye. Ni message yande ya Satani yakiriye. Iminjamira mwica ko ijambo rya Satani ni umwuka kandi ni urupfu. Yego. N'ijambo rya Yesu yavuze ngo amagambo yanjye ni umwuka kandi ni ubugingo. Umwuka w'umuntu yo kunuremye urespondinga ku ijambo. C'est ça. The spirit y'umuntu irespondinga ku ijambo. Yes. Ni kwiremye. Kuko umuntu umwuka afite ubugingo atuye umubiri. Iyo message rero kuko message ni umwuka ije muri spirit y'umuntu ikayangiza ubuzima bw'umuntu bwose bijya butabitewe bwari. Rero Imana bati dore hari abantu baje bavuga yuko ari njye Uwiteka bivuze kandi agicora singiye. Ariko kuko bakinishije kuyitereka muri iyo projet kamubwire wumve njye cyaruzwe cya challenge cyane kuko muvuze ngo niwe ubwo nyine mwakire this message ubwo mwakiriye aho yaturutse ubwo ega burya mu mwimwe ry'Imana ega burya dufite ijambo ry'Imana protecting niba ngo ntukebe ndi Imana yawe nkuko imisozi gose Yerusalemu
buriya umbwire ikintu batazi buriya abantu nibo birimbura buriya giciwari wowe n'umutima n'umunwa wawe wifiteho uburinzi protection uramutse wisobanukiwe ukatura uburinzi bukuriho angels bose bahita bakuzenguka bagaprotege burya abantu benshi cyane satani akoresha uburyo bafungura amarembo satani akaza akinjira mu ngo zabo akinjira mu buzima bwabo akaba destroying sasa akabarimbagura sasa rero wavuze ngo kuki batagira umutima wo kuvuga ngo iki kibi kije yego rwose tukirwanye aho bugasanga ngo iyo babivuga baba bafite intention yo kugira ngo ahubwo bisohore wagira ngo nibisohora Imana izaye bashimangiye ko ari abahanuzi b'ukuri kuri sasa rero buri abahanuzi n'ubwo Imana iki gihe Imana yaravuze mu ngoma za 2:7 gwe mu 13 yewe ni inteza ni bibiri nto byanaje da bikaza uri kuvuga ngo bizaza yego bikabageraho binayiturutseho ari nge wabikoze kubera mwica amategeko yanjye mwavuye mu ijambo ryanjye yego ariko abantu banjye bitira izina ryanjye bagaca bagasenga yego nzumva ndi mu ijuru yego bakize igihugu mbavushize imvura yego kureba ikibi muri Timoteyo wa mbere ibice 2:5 gutyo haba ngo irya mbere kandi somo wumva yego oh yes rabagirana Rwanda ruzarabagirana se umva Timoteyo wa mbere 2 n'umurongo wa mbere da irya mbere ya byose ndabahugurira kwingingira abantu bose rukumva bose saba gukunda sabeza no kubasengera no kubasabira no kubashimira no kubasengera no kubasabira no kubashimira kuko ibi byo kubashimira ubundi abantu b'Imana n'abatambyi yego ugomba kugira imbere y'Imana ko bati data mwiza ndagushimira kubw'umuyobozi wacu ndagushimira kubw'inteko ishinga amategeko ndagushimira kubw'igisirikare cyacu n'igipolisi ukamutambika hagati sibyo ugatanga iyo mibavu sibyo iyo mibavu ikajya imbere y'Imana ihumura neza ko bone bazi kwishimira ariko wumva inyungu zo kubikoramo ariko cyane cyane abami n'abatware sibyo abami n'abatware bose abami n'abatware bose si ukunda si ukora neza ariko ujya kumva ngo nguriya icyaduha pe uriya nimba rero ariyo mitekerezo ufite ntukite umuntu w'Imana uzambara undi mwambaro ariko nushaka kuzambara mu ruri twega abahumutse tuzabamenya ukamubwira bike buriya nta muntu wanyinjira muri angere y'imyemerere hano mu Rwanda ukisha hayiweze kandi ariko cyane cyane abami n'abatware bose kugira ngo duhore mu mahoro tutabona ibyago yego kubaha Imana kandi twitonda rwose bikeka ngo nasanze umuntu ahantu arimo yigisha yari mu pasiteri yarimo yigisha nyine uburyo imvura iguye n'igiti kigiye kugwa imvura iguye muri intambara ngo igiti kigiye kugwa ngo kiguye ngo amashami yose ngo n'umuyobozi w'ejo uzapfa apfane n'abantu bose sibyo ibyo tubimaze bigiye nta munyarwanda utabizi ariko ubu ngubu kuko ibi byararangiye nakukuye ko twageze kugira amahirwe yo kwicara n'abakuru b'amadini twanareze iki kibazo kabisa bisa nkaho birangiye mu by'ukuri niyo mpamvu aba bantu nanjye koresha terimi itariyo ariko bihangane abantu bumva bavuga ubwo bugambo hirya no hino n'abana batazi habari ibi bintu umva byarakongotse ko ni gihe twicanye n'abantu turabura ngo dore ubuhanuzi mwese mwari muzi bwari gusura 2008 bwa mbere sibyo ariko ari gusura mu 2003 uri bibiri akenshi ni bibiri baze bibiri bihera muri bibiri yes ubundi ako byagiye bitagetinga amatora yego y'umukuru w'igihugu yego byagiye bihera muri bibiri nyuma byashyushye cyane ngo hari byari gusura mu 2008 icyo gihe ndetse bavugaga ngo mu 2008 ngo umwami azataha 2008 uriya mwami witwa Kigeli wa gatanu ndahindurwa ururose gutabaruka 2016 bavugaga yuko ngo biza kuko akenshi zirandaguna bura buhanuzo niwe byavugaga yuko azayobora u Rwanda iyo ntambara yarangiye yego cyo gihe tukwanalize n'abantu b'Imana
ndabana iyi tariki ya 2008 mwese ni muyizi dore umugabo wabihanuye dore undi wabihanuye nerekana abamuzi bakomeye cyane banyeganyeje igihugu nk'icumi bati ntibyabaye tuzaza 2010 2012 2015 2015 2020 bikumva tuya tubereka ibi bintu gora bibiri rero byavanye abana mu mashuri ntibakwiga ubushize sinzi bavuze ngo hajya ngo wagurishije ikawa ya abandi twagurishije ikawa yagurishije akawa kawe disi cyane rwose ati Imana izaza dusezerisi Imana izaza vraiment no kuri ubahanuzi abana benshi bavuye mu mashuri abandi bajya kubinyeshyamba abandi bagira gute icyo gihe twaganira n'abantu rero urumva conclusion twasanze ari ibeshyo kuko byagiye mu byukuri inshuro byagiye bara byose abantu babikurikira abantu bareka gucuruza bareka akazi kabo ubwo rero icyo nimuvuga uwo muntu nasanze muyigisha mu pastor yavuze ngo izi ndabo mu pastor ngo nta nsinzi ifite ngo magana navuze ngo nta nsinzi ihari muvuga mu bisengero icyo gihe navuze twabisenye nemeye ko Imana ivuga nanjye nimba Imana ikwerekana bibi twabisenye bikava ngo huya ngo nta nsinzi ihari nta nsinzi ihari byarese muri Bibiliya oya ngo Imana ngo yazinutswe mu systeme ngo Imana ngo yazinutswe mu ngoma ngo yazinutswe ubuyobozi none kagwira nareba ugasanga wa mugane wawe kiri kugupusha nta nubwo ari Imana yakigiye kuvugisha ibitekerezo bya bibi hari umwe tugeze kuganira ubundi umuntu w'Imana yimuganirije ikintu kibi amera nk'uhamutse areguka yego arabyuka ajya mu butayu yiyima ibiryo Imana tabara kugira ngo ashake igisubizo kugira ngo umuhanuzi akareba ariko se akusabwira Imana tabara niryo shaka bagakwiye Imana kukwereka ikibi nge ndibaza nyuma yo guhanura bakora iki nk'abana b'Imana ariko ari kintu ese kuki batanagaruka kuri kamera hari kintu wavuze muhumure Imana y'u Rwanda ikunda u Rwanda nyine kintu wavuze ugitangira yavuguruje imigambi mibi hari kintu wavuze ugitangira iyo intention nta bintu byiza Imana yavuze ku Rwanda byo byatangazwa iyo intention ni nacyo tugiye gusoreza kuri wowe u Rwanda rw'ejo ni iki no mu Mana mbere ko mbivuga reka nababwiza abantu kuri rero sibyo abantu bingurukira mwihanga ntago munzi sibyo ntago banzi kuko nabanye nabaso twicaye n'abayobozi bakuru madini dusase mu byo ngibyo n'abakuru kumva twe tujya mu bintu bifatikana ikiniki akenshi cyane bigwa bihanura usanga n'abantu batazi sibyo bona abandi ku YouTube ari aho ngaho bashamaraye babatazi n'amanama yakozwe n'ibyabaye abanga nibo baje declaration yabaye umurayizi usanga ntacyo bazi iyo baje usanga ntacyo bazi ibandi bingurukira ariko nanone rero abantu baba contre service yego hano ba contre service hano badakunda ibyiza buri gihe cyose bakunze guprofita izo njiji sibyo bafite iyo myuka hari ubuka bw'uburahura kuba mu bantu usanga buraho ngaho butazi naho igihugu kigeze uri kumva utazi u Rwanda rwo guhanurira ngo rugiye kurimbuka rwabayemo genocide ese spiritual meaning ya genocide yabaye urayizi ubundi ese amasezerano u Rwanda rufite kugeza umunsi uraruzi ubundi bike buriya ngiye kusubiza kimwe mbajije ariko Imana iduhagurutsa imyaka imaze kurenga 10 tubagute mu bagare mu murongo iratubwiye ngo ikimenyetso cy'uko twahuye n'ibyago kamugure bike ibyago nahuye na mbere za 2009 Imana nukumbwira ngo ibintu bya nyirabiyoro na bamakayane ibintu biri mu nsengero ngo ni ibinyoma ntabwo bizaba kuko nanjye narabyemeraga ntakubeshya narabyemeraga mbere nabandi bizaba none se ko nandi makuru nari mfite mbega wabaye ariko nabikuriyemo wabaye ubitegereje nari negereje buri munsi akaruka kuba ntibirabaye tubiziranye n'abantu ari abakomera boroheje ntujya ngo ibintu biri kunjije zonyine n'abantu yemwe bari no mu nzego zagafashe ibyemezo ugasanga nabo kuko nabura barasenga ntibajya mu byumba by'amasengesho bagasenga ntibahanurirwa n'abahanuzi hakuze ibibazo twahuye nabyo Imana bango ntabwo bizaba dore n'umurongo w'Imana y'igihe yashyizeho ushaka kurimbura kino gihugu cy'amasezerano iki ni igihugu gikomeye cyane mu maso yanjye ariko Imana y'ikigero Satani ikicaraho sibyo iraza yigira Imana kugira ngo isengwe ihimbazwe iciye mu nzira zitandukanye ariko muhagarare muri umurongo dore umurongo uhagarare na Yesu Kristo cyo twabonye yari wari umurongo ushorewe n'inyenyeri y'umweru yamurikaga cyane tubona indi nyenyeri y'umukara
iyo umukango watangiye kera ku Rwanda rw'abafonde iriya nyenyeri yaje kwinjira muri ba nyirabiyoriza muri ba magane icaho no yinjira no mu idini nyenyeri ya Satani ihagaze ariko imana banga kuva ubu ngubu ntabwo umurongo wayo uzongera gusagisidinga abantu bose bazajya inyuma y'uyu murongo bamwe bazabijyamo mu buryo ngo buri politike bari ko mvuga kandi navugaga niba umuntu avuga ngo bizasura byanze bikunze yego twebwe reka mbira abantu kuvuga ngo bizasura byanze bikunze nuko nabashyikiye umugambi kuko wasohora niba ari n'Imana bivuze mu kwezi kwa 9 bikemba turi kumwe n'abayobozi bakora amadini mu Rwanda harimo mu diaspora wo muri Canada umupaseri abatereka mbabwire mwa abantu mwebwe izi ndagu muri kuzikinisha izi ndagu ntabwo ari indagu zisanzwe nkuko mu byibwa Imana yavuze iri hafi wacu ni politike zarangije zamaze kuba indagu ziruka politike urikumva atari ko mbabwira ati natwe ubu byaraducanze kuko kuva hanga tuzifite ibintu twaje tubwirwa byaje biferinga tukibaza impamvu rero icyo nayo mvuga Imana tubwiye ngo muhagare muri umurongo muzabona ibyizi ndagu biferinga mubona abantu baziri inyuma barakubitwa baba urubyiruko baba abaturage baba pasiteri baba abayobozi baba bande umuntu wese mu rwego rwe yakuze zifite imbaraga kuko amagare zifite imizigo era mu ngoma ya cyami nta muntu zitanyeganyeze cyese umuntu wagize Imana yo guhagarara mu mucyo akashabura mu kanurire fast kadusoza reka soze mvuga kanu kamwe reka dusoze ibyo byarasohoye rero yego sibyo ubu tuvugana iyo Mana ivuga ngo nta nsinzi hari sibyo iribeshya kuko bikemo bura butana imba ibyo tuzakora iki gihugu gifite amasezerano amen kandi akubwira ikintu kimbabaza ko abanyedini bagiye kuzatungurwa bazajya kuko ibintu bigiye kuba abantu bazatungurwa kandi kamubwira batangiye no gutungurwa rega kandi kamubwira iki gihugu gifite amasezerano ikindi mwebwe mwiteze bibi namwe muhanura kano karere Imana kijye yipanye kano karere nukuri reka tuvuge ngo abantu biteze ibi ku Rwanda ntabyo bazi kubwo areka byongerewe abantu biteze ibi ku Rwanda kubw'umugambi w'Imana ntabwo bazabibona oya ubundi rega navuze abone nkabiga abango nukuri Imana ikunda u Rwanda ari tari mikoreshwa dufite ibimenyetso byinshi byerekana ko Imana ikunda u Rwanda ari tari mivugo ikunze gukoreshwa kuba n'Imana ikiruvuga urutumaho cyane urukundo abantu bamenye uburyo Satani yari ashaka kuremba kino gihugu uhere mu bukoroni ashaka kugihanagura kikinjira mu ntuza kugeza uyu munsi sasa uyu munsi Imana amaze gutangaza yuko ariko ikabwira bikembe uzafata ubahanuzi nimba ubazi ikinyamakuru cyawe kirakomeye ujye umpuze nabo sibyo umpuze nawe wamagana igihe kirageze ariko rero sinakwicana n'umuntu widekaraye ngo umupfumu oya umaze kwidekarira wewe bari mu yindi angle nubwo Imana bakorera ari usanga ari imwe ariko abo bantu umuntu koko sibyo genza kubaza u Rwanda niki nzakubaza ngasobanura u Rwanda uri kuvuga ngo ugiye kurimbukana uraruzi wowe u Rwanda mu mugambi w'Imana nuwe sibyo ese uzu u Rwanda mu mugambi w'Imana soreza aho hantu rero uzu u Rwanda mu masezerano y'Uwiteka tubwira u Rwanda mu mugambi w'Imana uzu u Rwanda kamubwira nk'umwana imyaka itaraje kukuganiriza uyu munsi kubaza ngo u Rwanda niki u Rwanda ejo ruzaba rumeze wamuhiye shusho burabikemo Bibiliya bivuga ngo habanze iby'umwuka hagaheruka iby'umubiri sibyo habanze iby'umwuka hagaheruka iby'umubiri akenshi Satani Imana yo gukora Satani arabanza akaza akantisipa akaza kiyamamura ngo bagire ngo niwe iki niki buriya uru Rwanda ni ngo by'Uwiteka kino ni igicaniro cy'Uwiteka Yesaya yabivuze 19 ubu byose bugiye kuzahindura isi muri make icyo cy'Uwiteka kigiye kuzahishuka misi uzaturuka kizaturuka no hano mu Rwanda kumva uru ni u Rwanda rweguye Kristo rwabaye dedicated sanctified rwerejwe Kristo ntabwo abantu bazi ngo byakozwe biti hano babivuga nyine muri politiki abandi gutyo nabisobanuye uru ni u Rwanda bireta ngo ni igihugu cya Yuda kamwe ikintu gikomeye cyane ni ukuri nibyo nsobanura abanyarwanda batuye hano bose n'abaheburayo bo mu nzu yo kwa Yuda Imana yabitse u Rwanda mu mugambi wa nyuma w'isi sibyo kugira ngo yerekane ubwenge bwayo icyubiro cyayo umugambi wa nyuma w'isi buri u Rwanda ryo kuba igihugu kiri puissant ku isi uru Rwanda rutunze amapeteroli Imana yanze guhishura tukiri mu bujiji rufite amabuye y'agaciro atarigera hishuka sibyo
ejo bundi hari map nigeze kubiganira za paseri 2019 turi kubiganira hashize iminsi ubirigi buzana map archaeologique sibyo ikarita y'amagaciro bari bafite kandi ari make bahishuye hari n'ibindi byinshi bitegeye kutahishuka sasa Imana yatubwiye ngo yanze guhishura ibyo byose tugifite imitekerereze n'imyuka y'Imana iki gihe uyu mwuka ugiye kuvaho ushire Imana ngo izabyikorera kicuka kiveho kirangire abantu binjire mu mugambi w'Imana kuba rero abantu barabahanuzi disi sibona bano dukoresho n'udukoresho tw'Imana iki gihe ariko harimo Imana igize kuduha ijambo ryo muri Hagari nzabe kubutaha ni Zekariyada ngo barabahanuzi bagiye gukorwa n'isoni bicuza impamvu bahanuye biriya bintu ngo bajye bafata ntuza ngo bavuga ngo oya ngo twe ntago turi abahanuzi ngo turi abahinzi muri twe duhanura twebwe ariko pastor birayemera ko aba abahanuzi bato n'abakuru abahanuzi batoya n'abakuru ese ntabwo umuntu ashobora guhanura ibintu byari byo ariko kubera ubuto bwe ahubwo dore abahanuzi ubundi bari positive ngiye kuzabazanira nabo kuri abanya Family TV ubundi abahanuzi bari kubona ibintu byo kuri u Rwanda bahinda umushyitsi kubera uburyo ari binini naho ndi kuganisha ikibazo cyanjye juste abandi bo bahinda umushyitsi kuri ko ari binini bati ese ibi nibyo cyangwa sibyo akaza bati ngiye nabonye ku Rwanda sibyo kubera uburyo ari umuco mwinshi nabyo bikabatera ubwo twebwe Imana tubwenge ibintu bizamurwa tuzikanga byiza yego none rero bizaba ari byiza ku rwego twikanga yego bikende gusoza rero iyo uhanura biterwa na rinete wambaye iyo wambaye rinete z'umukara buri munsi wambaye rinete z'umukara ubu ni yose ari umukara ushyira ubuhanuza abantu muri iyo shusho yize kuko niyo maso yawe uriyo rinete zawe kandi ndagasobanura ariko iyo wambaye rinete za Kristo z'umweru niyo ubuhanuzi bwaza ari umukara yes ya ibireba ngo ikimurikiro n'umucyo nacyo umucyo amen ikimurikiro n'umwijima nacyo n'iki amen bireba ngo turi icyo twumvise yego uko atekereza niko ari yego information yakubyaye rinete wambaye nibyo bikuranga yego igiti kibi ntigishobora kwera imbuto nziza n'igiti cyiza ntigishobora kwera imbuto mbi ibi ntibyarangira tuzakomeza gutaha ntabwo ibintu twavuga ngo tubirangize ariko reka dushimire abantu bose badukurikiye yego Imana iri hano kubw'u Rwanda nukuri n'abanyarwanda bari hano kubw'Imana ari kubw'Imana kandi u Rwanda ntabwo ruzongera kubabara Imana tubwiye ngo ibyabaye byarabaye nukuri reka dushime Imana ahantu habikuye igihugu cyacu ahantu heza igejeje igihugu cyacu ahantu heza yerekeza igihugu cyacu Imana ihumugisha abanyarwanda n'abayobozi b'u Rwanda reka dukomeze twese twunga ubumwe muri Kristo Yesu andako twiyubakira u Rwanda byaje mwakoze gutegura iki kiganiro kiri constructive ibigaro nk'ibi iyi ni Nyigisha TV kabiri yarangisha TV gahunda yacu ni ukwigisha yes ni byiza cyane Nyigisha TV urebye ifite ibyihuriyeho byinshi cyane narabagirana Family TV cyane rwose narabagirana rero no kurabagirana no mu darkness yego itumara kwiga abanyarwanda turarabagirana amen Yesu abaha umugisha kandi nawe Yesu aguha umugisha ko wakira ubutumire bwacu mwakoze cyane kandi turabakunda cyane amen